Top 10. Rwanda International Movies Awards. Number 10. Fucked up. Ariko iki ngiki, mana yanjye, ibyo abazungu banzaniye. Urabona uriya mukobwa? Wowe se ko mbona ari babiri? Ndavuga uriya mwiza uri iburyo. Ah, kariya gakobwa kazunzwe. Hakureba imirari. Ubwo nawe urayireba, kuko ntiwabona ko nyireba nawe utayireba, kandi imbwa imenya indi. Hagati aho imbwa ibaye nde hano? Aha, imbwa nijya udatunze amafaranga. Shyushye ariko wumva hari ibintu, nyamara musaza wawe araza. Oya. Yagiye mu kazi. Yagiye mu kazi. Yatahita ansanga ahangaha, ariko uragira ngo ansange ahangaha koko? Ese hari ikibazo? Ariko uri mwiza. Ko ndi gufungura. Uri mwiza we. Ntabwo ufite ikihe kibazo? None se uragira ngo Se ndi kuguhanda. Okay, nta kibazo. Aritira ari ku kazi. Niko. None se uzi kuko uri kunyendereza? Oya. Ushaka nk'umuntu ushaka kumuhutira. Claudine, ndaje. Chéri, gusa gutya se byagenze bite? Chéri, wahora ni iki? Noneho uzi ibintu byambayeho? Nabaye nkigerayo mbona bazanye igifuka cyuzuye ibirayi ngo ni impate, bazana amatorosho, ibyombo. Njye sinzi. Njye icyambabaje ni ukuntu navuyeyo ntavuganye na shefu. Ese ubwo niko kazi wari ugiye gukora? Cyayisekere nyine, babonye nkinjira, babonye ukuntu ndi smart, nambaye nk'umushefu, bagira ngo nje gusimbura uwari usanzweho. Umva. Babonye bampaye igifuka baraseka. Umva nanjye. Ako ni bite byawe? Wumva ari uko bigenze bite? None se nkoze iki? Njye nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ko ntari Nana wa wundi wa kera uzi, sibyo? Ibintu byarahindutse. None se arwo ngo uhinduye Nana? Ntabwo nkiri Nana wa wundi uzajya ugendera uko ushaka amajoro, umwicaza uko ushaka, umuhagurukisha uko ushaka, sibyo? Ndashaka ko utaha. Tuba dufite akazi, nawe ufite ishuri. Ahubwo cyadusangiye, ndabizi ko nta Nyuma y'uko rero bika ibyo bintu byawe, njye ntabyo nshaka. We ntabwo ujya wirambirwa, ubundi ugira ubwenge cyangwa? Erega nuko nanze kukubwira uwo twatandukanye niwe kakaba. Kanireka nkubwire, bino bintu nushaka ujye ubikora utekereze kabiri. Uriya mugore ninjye yaguhuje nawe, mfite no kubatandukanya. Niba ufite n'ikintu ushaka gukora kugira ngo ubone amafaranga, jya umbwira ngo ufashe. Ese ubu ngubu ko bibaye nyine nk'uku nguku nkabimenya, ubu wowe ntabwo ntujya witera isoni, ntujya wumva ikimwaro muri wowe? Hasi. Hanyuma mwebwe bimeze bite se? Oya rwose, ihene zose zirahari, si ihene 8, izi zose rwose. Isake zanjye. Reka mu kibuti ho ntiturebye. Ariko unyumvira, ubundi se ninde wakwiba Wari ihene? utubwiye ihene. Ihene ko zagenda zihebe baye, ihene yaguhenera ntibagufate. Ubundi wowe Wiki, subirayo undebereye izo nkoko. Ahubwo papa sava, twumvikana, mwikomeza kuncundira umugabo ayikoba, nta soni? Mwamuzunguje, ubusa tuvuga ko mutazi ukuri. Mwamubonye umujura se? Mwamumenye? None Marigo, egekaho rwose, egekaho, egekaho nyamuneka. None se ubundi usibye ibyo ngibyo, papa sava, tuvuga ko iyo sakoshi utayikuye hariya mu cyumba? Utarenga hano we. Utarenga hano. Wanuza. Ubundi wowe. Samahani. Imbere. Soni. Reba imbere. Karafure. Tugende. Tambuka man. Mwambabariye koko. Reba imbere. Mwambabariye koko. We kuki ubutababariye abana. Tugende. Mwambabariye koko. Ndakubwiye ngo tugende. Atuwe ibase. Uretse ubucucu wanjye kuki wigize umuntu wigize wakantu kwigize akantu izina ry'Imana nagwanza nako amanu siko namara gikubita umugore cyangwa umukobwa wowe we wasaze uko nina zikirwana nkubita wishimishe basi karikiza kanduka akakinga karambese akundi nkweshya iki nkubeshya iki kuki ukomeza gutsimbarara ku binyoma kuki udashaka kumva ukuri kwanjye ndi kukubwira ubundi usanze atwite ubundi wabikoraho iki akoma n'ubundi wongeye kakwigisha kugeza aka kanya sindi kumva ikintu muri gupfa kwera icyuzi urambabarira umva reka mbabwire rero umva muga mbabarira ibintu tuva ahangaha tureke kuganira ahangaha sibyo n'ibi biti ubwabyo nabyo bigira amagambo byanaduteza n'abantu tugende kuganira kwa Kazungu. We ni gute ukubita umukobwa amaso mutaze akunda icyusa none nkubita nkubita ubona nkubita se nkubita tubone ko ubishoboye ntukazajya wiyenza vayo. Tugomba gushakira umwanzuro ntabwo tuzabaho twirwanya nk'ingegera. Kado! Ubundi wasanga ari nacyo cyasize kirangaje hariya. Ikibazo kiri hehe? Basi tuzi mushyiraho sibyo? Tekereze tuzi gushaka umwanzuro biriya. Sibyo? Kandi ndahari. Si kweli? Ngaho mbwira ushaka turya iki uyu munsi? Cyangwa apetisi sijya. Oya. Mbwira ushaka turya iki? Nivuga ibyo nkunda ratuba ngo ndikunze ikibazo. Twadaringe. Shaka iki? Respect. Udaringa wowe. Niyo daringe njyewe. Uriya daringe se? Bibi ibintu biba byampangayikishije cyane byatumye nshaka no kuza kubona. I really just wanted to see you. Because when I'm looking at you, I feel complete. I love you. I love you too, Linda. Ariko kumbwira ibyo bintu byakomeje ntari. No. I was joking. Ahubwo mbwira gira vuba vuba. Hanyuma se waza ute muko? Babe, musanzwe muziranye? Babe. Albine ndamuzi cyane. Gikunze kubaho da. Ariko urasetsa wa mwana we. Yega ntabwo abantu bose ari babi. Nanone iyi si dutuyemo hari igihe ushiduka yaguhinduye ukaba utari wowe. Nta mugabo wese ugira ngo hari umuntu isi yindura. Nuko twe abantu duhinduka n'ubundi tukitwaza ngo nisi. Ariko uzi ubwenge wa mwana. Reka nkako nta hantu mba naragatoye nkavuga ninganira n'abantu bakuru nzagakoresha.